Mukundwa ukurikiye urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Ni umwanya wo kwiga isomo ry'umurinzi wo mu ruturuturu. Isomo ryacu ry'uyu munsi riratujyana muri Zaburi ya 86, umurongo wayo wa 15. Uwo muri kumwe mu isomo ni Eric Ruhangara. Amagambo y'uyu munsi afite umutwe uvuga ngo uri Imana y'ibambe n'imbabazi. Hanyuma hariya ku murongo wa 15 wa Zaburi 86 haravuga ngo ariko wowe mwami uri Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava. Ariko we mwami uri Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava. Zaburi 86 ni zaburi nziza cyane kandi ifite kuryohera cyangwa se inogeye amatwi. Yumvikanamo umwuka wo gutunganira Imana mu bugwaneza. Ntabwo ifite umurongo umwe ugaragara neza w'ukuntu ibitekerezo biyirimo bigenda bikurikirana, ahubwo igizwe n'urukurikirane rw'urusobekerane rw'ibintu binyuranye bikurura amarangamutima, birimo gusaba, guhimbaza no gushima. Imiterere yayo yumvikanisha guhinduka k'umwuka umwanditsi wayo yari arimo ubwo yayandikaga. Yumvikanamo umwuka wo kwinginga, kwihana no guhamya ibyo yizeraga ndetse no guhimbaza. Iyi zaburi ikurura umuntu mu buryo bwihariye, igatanga impamvu yo gusenga ndetse n'uko ibisubizo by'amasengesho bitajya bibura kuboneka. Uko byagenda kose, usenze yizeye arasubizwa. Ninde se wanditse Zaburi ya 86? Iyi ni Zaburi ya Dawidi. Iyi kandi ikaba ari imwe muri za zaburi z'amasengesho. Izindi zaburi z'amasengesho biri mu rwego rumwe ni Zaburi ya 17, Zaburi ya 90, ijana na kabiri ndetse na Zaburi 142. Iriya Zaburi ya 86 yari isengesho rya Dawidi ryasabaga Imana kumurinda abanzi be. Hanyuma se n'ubuhe butumwa buri hariya ku murongo wa 15 w'iyi Zaburi 86? Mu kuvuga ngo uri Imana y'ibambe n'imbabazi, uriya munyazaburi yari arimo atakambira Imana ayisaba ashingiye ku mico yayo myiza. Mu rwego rwo gusaba Imana kumugirira imbabazi, Dawidi yabanje kuyibutsa uwo iri we cyangwa se uko iri, maze ayibutsa yifashishije amagambo aboneka mu gitabo cyo Kuva igice cya 34 umurongo wa 6, ahaboneka ubutumwa Imana ubwayo yihereye Mose yivuga uko iri mu kivugo cyayo kigira kiti: Uwiteka, Uwiteka, Imana y'imbabazi, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Nshuti wo nkurikiye, kubw'imiterere y'iriya mico yayo, Imana ntabwo ishobora gutererana umuntu ufite icyo ayikeneyeho. Igihe rero uri mu bibazo, igihe uri mu kaga, igihe urimo gutabaza ijuru, ujye wibuka kiriya kivugo cy'Imana maze ugisubiremo kandi usenge ubizirikana. Amahoro abe kuri wowe. Wari kumwe na Eric Ruhangara na Hejo mu yindi zaburi.